ndava live tutamubonye. Hariho n'undi uwa kabiri ariwe wa undi wa mbere wagarutse ariko muri account yindi yigize uwa kabiri agaruka yaramize uruziramire Anaconda nawe rwamubujije urubyaro birangira bamusengeye nawe araruruka turanabyumva no muri za wese ari kururuka sorry ariko nawe arinda ava kuri live tutamubonye muri kamera. So reka n'abandi bakore critique twumve mbere yuko wenda nabura network cyase byafa. Ntagara. Yes Peter, reka twumve Peter. Jewe barabatipe ngiye twarabanye twarakoranye bose ba Prophete Fisto baraba Joshua nabandi bose. Do ubuhamya ku kigendanye n'udukoryo two gufatisha abakiriya. Yes, no kuvuga ngo hari igihe twateguraga tukajya nk'irubavu tugafata umuntu live iri kuba recorded nuba hari ibyo uri kubeshya ngaha ejo nejo ubundi bishobora kugukoraho. Oya uvuga ibyo wazasubiramo. Oya ntabyo kubeshya. Urumva nuko ngo hatumwaho umuntu ariko runaka babonanye gutya live bakaganira bakumvikana n'igiciro. Yego igiciro cy'iki duhe detail wakamu cy'ubutubuzi y'ibyo ari buze buryo ari bwitware buryo ari busubizemo byose barabiganira bakamenya. Mwarabikoranaga none cyane man uretse gato wibyihutisha tukubaza utubazo ko yako waje nk'umutangabuhamya wibyihutisha sibyo mwarabikoranaga. Mwabikoranye igihe kingana gite? Ndumva ari nk'amezi nk'atatu. Wakoranye na Prophete Fisto igihe kingana gite? Pastor Fisto igihe kingana gite? Fisto namazeyo 2023 2020 umwaka wuzuye cy'amezi runaka nk'I9 8. Joshua nawe mwarakoranye? Prophete Joshua nawe mwarakoranye? Peter noneho urabona kuriya nyine mu rusengero